shalom shalom muri aho bene data dushimiye se umwami uduhaye akanya kandi ngo tubashe kuganira dusoma bibiri ijambo ryimana ndabifurize umugisha n'amahoro ubuntu guhirwa muri byose imana ibagirira neza bakunda gukurikira ibiganiro byacu byose imana ibarinde tugeze mu gice cya samuweri wa mbere makumyabiri na gatandatu umutwe w'amagambo avuga ngo sawul yongera kugenza genza dawidi ni ukuvuga ngo sawul aracakomeje umwanzi aguma umwanzi umugome akomeza ubugome bwe ariko abeza ntibazareka kubaho ngo ubwo hari abagome kandi Imana ntizareka kurinda abantu bayo abanzi bariho kugira ngo Imana igaragaze neza yayo ku bakunzi bayo abanzi bariho kugira ngo abashinzwe umurimo wo kurinda abera babashe gukora umurimo barazwi aribo bamarayika iyo mpamvu ya mugenji uburyo bwose bushoboka ariko bikaza kurangira sauri apfuye mbere ye kandi dawudiyagira ubugome bwa sauri aba yaramwishe ariko kubera umutima mwiza bituma imana imurinda ahubwo ikura ikiganza acaye kuri sauri bugoma zicwa n'ubugome buke bibiriko abantu icyo umuntu abibona icyo azasarura uzaharanire gukora neza nka dawidi cyangwa uyu n'atanu icyo ari cyo imana izakurindira kandi ikiguhera umugisha bukeye abizifu bajya kwa yakwasauri baravuga bati uzi ko dawidi yihishe ku musozi wihakira uteganye n'ubutayu nuko nokwasauri arahaguruka amanuka ajya mu butayu bw'isifu ari kumwe n'ingabo ibihumbi bitatu za bisi zatowe bajya gushaka dawidi muri ubwo butayu bokeye sauri agerereza agerereza ku musozi w'ihakira uteganye n'ubutayu hafi y'inzira ariko dawidi yiyabaga mu butayu hanyuma abonye sauri aje kumushakira mu butayu ahera ko atuma batasi amenya ko sauri aje koko dawidahera ko arahaguruka agera aho sauri yagerereje yitegereza aho yibikiriye ari kumwe na mwene Neri umugabo w'ingabo ze kandi sauri yibikiriye ahantu hakikijwe amagare aba amagare abantu nabo bagerera bagerera bamukikije yandi nabo baryama bamukikije aho yari aryamye ingabo ibihumbi bitatu ziri kumwe na shef de majoro w'ingabo ze ariko Dawidi araza abinjiramo bose agera aho sauri aryamye maze dawidi aterura amagambo abaza ahimeleke w'umuheti na abishayi mweneseruya muri umuna wawe wabo ati ninde turi bujyane aho sauri agerereje abishayi aravuga ati nige turi bujyane noko dawidi ntabishayi bagera muri izo ngabo nijoro basanga sauri aho yibikiriye asinziriye ahakikije amagare icumu rye rushinze ku musego kandi abuneri n'ingabo baryamye bamukikije abishayi abwira dawudati uyu munsi mani yakugabije umwanzi wawe nuko none ndakwinginze nyemerera umuti kure icumu rimwe gusa mpamanye n'ubutaka sinongera ubwa kabiri dawidi amubwira gute ariko dawidi abwira Abishayi ati reka ntumwice mbese ninde wabasha kubangura ukuboko kwe ku muntu uwiteka yimikishije amavuta ntagibweho n'urubanza nturebere ubu ngombwa afite ariko azi ko yari yasizwe n'ubwo umwuka mwiza wamuvuyeho iyo umwuka mwiza ukuvuyeho umwuka mubi uguhangaho dawudara aravuga ati Nguko uwiteka ahora ahoraho uwiteka niwe uzamwiyicira cyangwa igihece cyo gutanga kizasohora cyangwa se azamanuka ajya mu ntambara yigwemo uwiteka andinde ko ni ukuboko kwanjye ku muntu witeka yimikishije amavuta ahubwo ndakwinginze enda icumu rye riri ku musego we n'urunywero rwe rw'amazi tugende nuko dawidi ajyana icumu rye n'urunywero rwe rw'amazi abivana mu ku musego wa aho barigendera hatagize umuntu ubabonye cyangwa ubimenye haba no gukanguka kuko uwiteka yari yabasinzirije uba urumva uburyo kwimana n'izisinziri abanzi bawe kugira ngo ubanze urenge akamina k'ibibazo urenga akamina k'urupfu cyo gituma umwanditsi yavuze ngo basinziriye guhuwera ingabo za farawo uwitekaza basinziriza ibitotsi byo guhuwera abana b'imana bakarengana maze dawidi afata hakurya yaho ahagarara mu mpinga y'umusozi uhanye nabo intera uhanye n'abo intera ndende nuko dawidi akomera abantu hamwe na abuneri arabakomera arabaseka arabahamagara na shefudeta majoro aramuhamagara abuneri Neri ati mbega abuneri ko udakoma abuneri aramusubiza ati urinde yewe uhamagara umwami kuko yari yahamagaye n'umwami dawida abwira Abuneri ati mbese nturi intwari hari uhanye nawe muri israel ariko none nikicakubujije kurarira umwami shobuja muri mwe haje umuntu wo kwica umwami kandi ari we shobuja reka reka ibyo wakoze si byiza ndahiya Uwiteka uhoraho mwarimu ukwiriye gupfa kuko mutarinze shobuja uwiteka yimikishije amavuta ngaho nimurebe icumu ry'umwami n'urunywero rw'amazi aho byari biri ku musego we sawa uramenya ijwi rya dawidi arabaza ati mbese aho iryo jwi si irya mwana wanjye dawidi iyo dawidi yamugiriraga neza yamwitaga umwana we ariko bwacu akamuhigisha inkota tugatangazwe n'abakwitirira n'abakwisemba n'abakwegera gute ariko bafite ubugome mu mitima yabo uzakomeze neza wigendere sauri amenya ijwi rya dawidi arabaza ati mbese aho iyo ryi si iryawe mwana wanjye dawidi ati mbese databuja agenzereza dawidi aramusubiza ati ni iryang'inyagasa ni mwami ati mbese databuje agenzereza iki umugaragu we nakoze iki cyangwa se n'icyaha ki kindiho none ndakwinginze nyagasani dawudari kubwira umwami umwami umva amagambo y'umugaragu wawe niba uwiteka ari we wakunterereje niyemere igitambo kandi niba ari abantu nibavumirwe imbere y'uwiteka kuko ubu mbaciye banciye ngo ndafatana na gakondo y'uwiteka bakavuga bakavuga ngo ni ingende nkorere izindi mpano ni uko we ni uko nonewe we kwemera ko amaraso yanjye agwa hasi aho uwiteka ataba aho uwiteka ataba yangaga kugwa kure agwe banzi ko ku wa israel yazanywe no gushaka imbaraga sa ko umwami wa israel wazanywe no gushaka imbaraga sa dawidi akiyita imbaraga imbere ya sauri kuhiga higa mu misozi sauri aravuga ati nakoze icyaha garuka mwana wanjye dawidi sinzongera ku nabi kuko ubugingo bwange bwagize agaciro imbere yawe uyu munsi yewe nabaye yewe nabaye igicucu narafuditse cyane ubone isaha uri kwivuga dawidi aramusubiza ati ngira icumu ryawe nyagasa nini hagire umugarago wawuza aryende witeka azitura umuntu wese gukiranuka kwe n'umurava we kuko uyu munsi uwiteka yari yakunshize mu maboko nkanga kurambura ukuboko kwanjye ku muntu witeka yimikishije amavuta mbega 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 uzirinde guhangana nabi uwiteka yasize utumatike uba uhanganye n'uwiteka kandi nko ku bugingo bwawe bwabaye ubwicubahiro cyinshi kuri nge uyu munsi abe ari uko ubwange buba ubwicubahiro cyinshi kuwiteka ankize ibyago byose sawura ati uragahora uhirwa umwana wanjye dawidi uzakora ibikomeye kandi utsinda kandi gutsinda uzatsinda urumva se atamuhanurira iyo witeka ari kumwe nawe n'abanzi baraguhanurira nuko dawidi arigendera sauri nawe asubira iwe nguko uko byagenze yaku bya sauri nande na dawidi dawidi ariheba ahungira mu wa filisitiye reka twumve akanako makumyabiri na karindwi hanyuma dawidi yibwira mu mutima ati nta kibuza hariho umunsi umusawuri azanyisha nta nama iruta ko nshira iruta ko nshira mu gihugu nshaba byatuma sauri arambirwa kongera kunshakira ku nkiko za israel zose uko niko nzamucika kamukira dawidahera ko umva ibintu byamubayeho ahagurukana n'abantu be magana atandatu bari kumwe barambuka bajya kwa akishi mwene muwake umwami w'igati uyu ni umufilisitiyane dawidi n'abantu be baturana na akishi igati umuntu wese nabo mu rugo rwe dawidi nawe n'abagore be bombi ahino wa mu munyayezereri na abigayiri w'ikarumeli wari mu kanabari bukeye babwira sauri ko dawidi yahungiye igati ntiyongera kumushaka ukundi dawidi akishi aha dawidi isi kuhatura arahamugabira akishi aha dawidi isi kurage dawidi abwira akishi niba ntubwizeho ubuhake nibampe igikingi mu mudugudu umwe uwo yo mu misozi abe ariho ntura niki cyatuma umugaragu wawe nturana nawe ku rurembo no uwo munsi akishi amugerera isikurage nicyo cyatumye isikurage haba aha bami babayuda bwite na bugingo ntuvugwa kandi iminsi dawidi yamaze mu gihugu cy'abafilisya ni umwaka n'amezi ane buke dawidi n'ingabo ze barazamuka batera ab'igashuri n'abagiruzu n'abamaleke kandi abo ni bo bari abaturage bakera bakera bo muri icyo gihugu giteganye n'ishura n'igihugu cya igiputa Nuko dawidi arimbura icyo gihugu rihagira umugabo cyangwa umugore urokoka anyaga inka n'intama n'indogobe ningamiya n'imyambaro maze yatabaruka akajya kwa kishi akishi akajya amubaza ati uyu munsi wateye he? dawidi ati nateye ikusi h'ibuyuda niku sihiye yarameri ntahaba kene ariko dawidi ntiyagira umugabo cyangwa umugore arokora ngo abajyane igati kuko yibwiraga ko babarega bati dawidi yakoze atya narya iminsi yose yatumye yatuye mu gihugu uca niko yabigenzaga nuko akishi yiringira dawidi akajya avuga ati yateye bene wabo abisiraheri ku muzi yateye bene wabisiraheri ku muzi nukwa bizatuma aba imbata yanjye iteka ryose ya nubwo abanyamasezerano bashobora kuzahazwa ariko ntibashobora guhera mu buretwa wiyibwiraga ko azawe udazagumare imbataye ariko ntibyaje gukunda kuko dawudu yari afite amasezerano niba hari ikimana yakuvuzeho bizakurinda iri co niba hari umugambi w'imana kuri we uzanyura mu bikomeye ariko kandi uzabivamo witekama ngo utuyabera bose ubakize intambara zabo zose ubarinde umwuka wa uri uba poroteje muri na nijoro Ubacira amayira na za gakondo zabo zo kubamo mu buryo abanzi bazaba buri abo bareba burakoze kuri imbaraga zacu ku bwa isi umwana emeni